yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura cri du cœur d'immer qui espère n'umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye ni mudufashe kubashaka turabaramukije abakurikiye chaîne abacu SMS TV nitwa Philomena Mukamunana nk'abandi umwe mabagize CCMS. CCMS, ni cri du cœur d'une mère qui espère. Kwise ijwi ry'umubyeyi utihebye mu Kinyarwanda. N'umuryango wihaye intego yo gushaka abazimiye ari abana mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo bashobore gusubizwa mu miryango yabo n'ababyeyi batamenye irengero ry'abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Twihaye intego igira iti kumenya irengero ry'abawe kumenya inkomoko yawe n'uburenganzira ntakuka bwa buri muntu kuko nibyo byubaka umuntu nibyo bigize umuntu uyu munsi twahuye n'umubyeyi ushakisha umwana we Maria Goretti muja wa Maria araza kubabwira ukuntu batandukanye araza kubabwira amakuru makeya aheruka n'icyizere afite cyo kumubona kuko hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko amizero atapfuye mumukurikire kandi mudufashe gushaka amizero murakoze murakoze kubageraho ntibyari byoroshye ako kubera umugambi nari mfite ko bamaze iminsi bamamagara bati gahunda gahunda ndavuga nti reka nshakishe uburyo nabona itike mbagereho nari kwara ahandi ndamanza guca ubwo rero nakomeje mbanza gahunda za mbere za mu gitondo nibwo guhita mfata imodoka ndaza mbageraho nigera hano naje nkerewe ariko nabishimiye Imana ibahe umugisha uri mu bo twavuganye muri gahunda yo gushakisha abo twaburanye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi nibyo nagira ngo ubwire abatwumva n'abatureba badufasha kugira ngo nawe ushobore kubona uwawe murakoze gahunda kuko intambara yatangiye 1994 twari mu Gahurumani ni nawo navukiye mfite abana batatu amizero twarahunze 1994 dufata inzira yo mu Gahurumani turagenda turi kumwe na murumuna wanjye witwa Makurata ariko amizero yamwitaga Kurata ndi kumwe na muramukazi wanjye witwaga Gatarina nawe afite umwana bitaga Nzage turakomeza Kurata yari afite umwana witwa Gwiri n'undi witwa Didi noneho turakomeza turagenda turahunga tugera ku murindi turakomeza turagenda turazamuka Kanombe yose turahunga ariko twagendaga turara mu nzira uko byakubitaga niko twabundagaho tugeze tubunda n'abo bana bose turakomeza turagenda turi kumwe na mukecuru wacu bitaga Pasikaziya mukecuru rero niwe wareze amizero niwe wamureze cyane ubwo nari mara ariko amizero nyogokuru we niwe wamureraga Pasikaziya turakomeje turaje ni Kanombe turakomeje turamanutse no mu Rugunga turakomeje turagiye intambara yabaye cyane cyane turi ahantu bita hariya haragura ya Sonatibe mu kigo gihari cyitwa
cyitwa Imana inyibutse cyitwa Eto Mureto Mureto hari ishyamba rinini hari ikigo kinini noneho baturundamo baturundamo ubwo amasasu yaducaga hejuru aca mu biti ibiti bicikamo kabiri bitwikubitaho twari benshi abantu bikabuga bari binzirunzemo ari benshi abose hakujya za Kanombe bose bari birunzemo cicukiro yose nimwe yari tukiraho ngaho rero muri iryo joro nibwo byaje gukomera bashaka uburyo badukuramo ngo baduhungishe kubera ko byari bikomeye inkotanyi n'interahamwe byari ibintu bikomeye cyane noneho muri iryo joro nka saa kumi z'ijoro baraza barafungura kuko bari bafunze nyine impande hari korotire ya za Sanyenge nuko bamwe bakajya bapfumura muri Sanyenge abandi bagasimbuka bakagwa inyuma twebwe baradushorera n'utwana barashorera turasohoka tuvamo ninjoro saa kumi z'ijoro noneho tukimara kugera hanze buri umwe agashaka wanyura ariko abana tubikomezaho noneho witwaga Rwiri yari umwana wa Kurata murumuna wanjye uwo mwana afata utwenda yari afite mu ntoki aduhereza Amizero basaga nk'abangana noneho Amizero aratwikorera sinzi ukuntu yaducitse muri iryo joro araducika burinda bucya turashakisha aho twari tugeze turamubura turakomeza umuhanda wose kaburimbo yose turagenda turambuka twambuka Nyabugogo turagenda turakomeza umuhanda wose kaburimbo yose turagenda Amizero turamubura mu bantu bose no mu bana bose turamubura ariko witwa Nzage uwitwa Rwiri uwitwa Didier uwitwa Kurata na Gatari n'uwo muramukazi wanjye na mukecuru Pascasia bo twari kumwe bose twari kumwe noneho turakomeje turagiye turagenda tumuhanda kaburimbo yose turagenda tugera mu Ruhengeri tugeze mu Ruhengeri inkotanyi ziraduhagarika tugarukiraho ngo nimusubire inyuma musubire iwanyu mujyane abana mu rungozi mubasubize inyuma ubwo inkotanyi ziratugarura tugaruka i Kabuga tugaruka i Kabuga tugeze i Kabuga mu kwezi kwa munani kuwo mwaka twari turimo hari mu mpeshyi nibwo HCR yagiye izana abana noneho haza itangazo rivuga ngo umuntu uzi ko yabuze umwana najye kuri komine twashyizeho amafoto mureba abana banyu imodoka yagendaga izenguruka mu mihanda ivuga ababuze abana tujya kuri komine umwana turareba amafoto turareba tukabona ntawe urimo tutisuba Amizero si yapfuye tukajya tureba amafoto ku wundi munsi tukajyayo amafoto tugasanga bayakuyeho bayajyanye ahandi bakazana andi amafoto turareba tubura umwana ngeze aho mbivamo niyarapfuye ndabyihorera noneho muri 2005 abantu bakajya bambwira ngaku ubwo ngo uwaretse Amizero koko abandi bari gushakisha wowe waramwihoreye ndavuga ni rero Amizero yarapfuye uko biri kose turabyihorera twigera mu byacu nuko ubwo ejo bundi muri uyu mwaka murumuna wanjye b'inyagasambu niwe wampamagaye arambwira ati muja ni karama ati uba Amizero ntabwo waracecetse neza ubu yarapfuye ariko Amizero ni inyuma ya covid itaraba niyohereje SMS ari gusuhuza abantu bo mu rugo ati reka da niyohereje SMS arahari Amizero azaza ko yavuze ko aba muri mu hehera nawe ndahibaga yavuze ko aba ibari hehe ko mibagiwe ndavuga ati yohereje SMS arahari ati urabeshya
ati njyewe niyumviye ikiganiro kirimo kuvuga ko twabafasha badufasha gushakisha abacu bati kandi uzamubona nisa mizero ko hari nazaza nawe kumbi yohereje SMS ya telefoni yayoherejeho yaguye muri wese niyo twari gushakishirizaho yaguye muri wese duhita tubireka ubwo nawe aravuga ati nabakiriho abonye tutamushubije aravuga ati ubwo ntabakiriho natwe rero uwo murumuna wanjye anshyiramo ibyo bintu nibyo nanjye nakomeje gukurikirana amereza nomero za telefoni z'abantu bari muri icyo kiganiro umuntu wabonye uwe wari muri icyo kiganiro nibwo nahise mpamagara uwo muntu nawe ama nomero zanyu niyo mpamvu twahise tumenyana gutyo nuko ubwo rero naje hano nkomeza gutanga amakuru n'uyu munsi rero nari nagarutse ubwo ngubwo dutegereje amahirwe muri Kenya niho yavuze ko ari hashize n'imbere ya covid yari itara mu 2019 ariko mu Rwanda ni mu 2020 naho naho covid nyine yari itaraba aribwo yasobanuraga ko aba mu gihugu cyane yohereje SMS yavuga ko ari muri Kenya ari kubaza ati muracyariho ati bakurata bariho barwiri bariho abo nibo amenya ari kumenya cyane ati mujara aracyariho ni njyewe mama we yari afite imyaka itandatu yari ataratangira ishuri amizero duhari umuhanda waho ngaho umugabo Romano ujya uva ku Kibikira nyine twari duturanye n'ababikira bari Kabuga n'ubu uretse ko twagurishije ahacu tukimuka tukajya kuri Maison de Jeunes y'i Kabuga ariko ababikira twari twegeranye turi guharura umuhanda rero icyo gihe twariharuriraga umuhanda ubwo hari umukobwa mama yabyaye witwaga Bebe yaraharuye amukubita isuka hano afite agakovu hano hagati y'amaso cyangwa kuzuru hano ku mutonzi w'izuru afite agakovu kawe yamukubise isuka icyo ni ikimenyetso kandi yari afite amaso manini ari n'igikara gusa amizero wanjye ndamukunda ndamukumbuye muyaruka ari akana gatoya afite imyaka itandatu ariko ndumva mubonye gutya amaso ku maso n'abandi bana bose bahora bamumbaza amizero amizero twakora iki twashima imana kuko amizero nawe atubonye akambona ati mama wanjye mujara aracyariwe nawe yabyishimira buriya yabonye abuze SMS yo gusubizwa aravuga ati barapfuye byararangiye kuko byari bikomeye rero amizero yanjye icyifuzo mfite ni uko namubona tugahoberana ngashima imana rwose imana ibahe umugisha umuntu cyane akunda yakundanaga ni rwiri agakunda uwanjye yitwaga hindiya ariko niwe bakurikirana hindiya undi akitwa hinja kajya gahungu twazanye uriya warakaje yakitaga hinja abo bana mana yanjye ni uko nta n'amafoto yabo umuntu aba afite ngo ayohereze yahita abamenya nyirakuru yari Pasikazi yawe yaramureze aramuzi cyane Pasikazi naka amafoto yabo twarahungutse dusanga barayatwitse yose abandi babyeyi babuze ababo mafite uburyo bakumva uko ndimo kuganira gutyo bagafashe nomero zanyu bakabegera mukaba hafi yabo mukabahumuriza hari n'izindi nama mwabagira kuko abantu baba bafite ibibazo byinshi urakoze cyane mama Mujawa Maria Goretti nk'uko ubivuga icyizere ni kinini rwose
amizera azaboneka mizera azaboneka birababaje ko ibyari gutuma byihuta ariyo telefone yatakaye ariko komeza icyizere nkuko wakigize unashimire uwo mukuru wawe wakomeje kukubwira ati none se kubarekeye aho none se kubacecetse byaguhaye nimburi imbaraga zo gukomeza gushakisha kugeza ubu tugezeho ntabwo navuga ngo kutugeraho nicyo gisubizo ariko ni imwe mu nzira yo gushakisha mu buryo bwimbitse bwo gushakisha abawe n'icyizere gikomeye ababyeyi benshi batangiye gutinyuka iyo biza kuba ibikorwa kare aba bana benshi baba barabonetse mu kugirirwa ubuntu bwo gushobora kunyuza ikinamico abacu kuri Radio Rwanda biragaragara ko ubukangurambaga twifuje busa naho bufashe inzira nziza nimukomeze muyikurikire kandi mutugane abacu ikinamico abacu itambuka kuri Radio Rwanda saa 2:15 yongera gusubiraho ku wa gatanu saa 12:30 ariko nutagize amahirwe yo kuyumva icyo gihe ayireba kuri channel YouTube abacu CCMS TV aho ngaho dushyiraho ibice byatambutse kuri radio byaba bibabaje ko abantu bakomeza kwigunga muri icyo kibazo bagakomeza kubaho bibaza niba bazashakisha ababo cyangwa batazabashakisha bagacika intege kandi ubu bwari uburyo bwo kugira ngo dufatanye uru rugendo kugeza igihe tuzemera ko bariho tukababona cyangwa se tukamenya urwo bapfuye mbonereho umwanya wo kubisabira ngo abajya bibaza ko gushakisha uwawe ari uguta umwanya tubabwire ko nivugo itari ikwiriye umubyeyi wabuzuwe nivugo itari ikwiriye umwana ngo nuko yakuze akaba afite byose ibijyanda ntabwo bihagije kuko ntabwo ari byo biremo umuntu umuntu aremwa n'uwo ari we n'uwo akomokaho n'aho akomoka umuntu udashobora kubwira umwana we ngo akomoka aha udashobora kubwira umwana we ngo arasa na sekuru cyangwa se arasa na nyina wabo na nyirarume cyangwa se umwana ubwe akaba avuga ngo kuki utatwereka kwa nyogokuru abandi bana ko mu biruhuko bajya kureba ba tonto ba tante twebwe kuki tutajyayo mwibaca intege ahubwo nimubafashe biyubake bashakisha n'ababo murakoze rero Imana ibahe umugisha mukomeze mutubere intumwa igihe cyose bizakunda abo tutabona bazaboneka cyangwa se tugire ikitwereka yuko batakiriho murakoze cyane yego birashoboka kongera kubona abo twaburanye nabo birashoboka hari abana baburanye n'imiryango yabo ndetse n'ababyeyi babura abana babo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ese imiryango yakongera igahura Cri du cœur d'une mère qui espère ni umuryango utegamiye kuri leta urabafasha mu kongera guhuza imiryango yatatanye nimudufashe kubashaka